Reka dukomeze kubifuriza kugubwa neza ndetse no kwihangana muri ibi bihe u Rwanda rwibuka ku nshuro 25 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Imyaka 25 irashize mu Rwanda habaye Jenoside yakorewe Abatutsi. Hari urubyiruko kuri ubu ngubu rumaje kukura muri ibyo bihe rwavutse ku babyeyi bafashwe ku ngufu n'abakoze Jenoside. Hariho n'urundi rubyiruko rwarokotse Jenoside. Hakaba n'urundi rubyiruko rwavutse mu miryango y'abakoze Jenoside. Muri iyo myaka yose 25 barabanye hano mu gihugu. Bagiye kudusangiza amwe mu mateka banyuzemo kugeza kuri ubu ngubu bakaba babanye. Baranatubwira icyizere cy'ubuzima buri imbere bafite ubwabo ndetse n'umusanzu wabo mu kubaka igihugu. Nimara kubyumva nabyumvise ndi umwana biranankomerera kuko nabyumvise niga mu wa kane primaire niho nasangiye kubyumva kuko niho nari nangiye guca akenge numva ko mvuka mu muryango w'abantu bakoze genocide bisha abantu bitangira kumbabaza kuko nari nangiye kugenda mura n'ingaruka z'ibyo bintu byabaye wabyumvagamo kumva utazi biri kuba ni ibiki kuko nta muntu ntago umuntu yatekerezaga kashoa kubaho utekereza ukuntu ahantu hose wanyuraga ahantu akakuvugiriza induru nta muntu n'umwe ugukunda n'igihuru kumva kiguteye ubwoba ko nacyo kiri busakuze kirimo nimbwa kirimo n'abahigi kiri ubwo buzima ntago umuntu yijyaga yumva ko ari igihe kizagera ukabaho mu mutuzo ukabaho nta ukuvuze hinduru nta nduri kuri mu matwi rero kubibona nge ku giti cyanjye nabonye ari igitangaza gikomeye mbana na mama mba mu muryango wa mama wa papao nago mbazi nago nigeze mbamenya amfata neza ubu tubanye neza bitewe n'ahageze yiyubaka aniyakira gusa mbere atari yakira nago byari neza twari tubanye hunyine nta munezero kubera ibyamubayeho ariko tubanye neza nta kibazo natangiye guhura n'ikibazo nagendana n'abana duturanye b'abaturanye imigango yabo ikabagarura ikabahamagara ku buryo batemeraga yuko twakorana urugendo rwo kuvana muri karitsiye tujyana ku ishuri barababuzaga nkabanza nkagenda cyangwa bo bakagenda mbere yanjye kugira ngo tutagendane bitewe n'uko bavuga ko nanjye ashobora kubica nk'uko umuryango wanjye wishe Abatutsi nuzuye muri jye agahinda birumvikana ariko urwango rwinshi kumva nanze sosiyete kumva ntinya abantu nagendaga ntinya umuntu wese do nagendaga njya nibuka ibintu byajyaga bimbaho najya gutega moto ngatinya kwicaraho nkaba nabwo umotari ngo banze ukuremo ndebe isura nkishyiramo kosho gutwara moto akagenda akahita nko mu manga ngapfa ntago nafite icyizere ku muntu ikintu cya mbere byankozeho natakarije icyizere abantu cyane nkahora numva ko umuntu igihe cyo cyose yanyica ibyo nibyo bihe nabayemo noneho nyuma natangira kugenda ntekereza ukuntu umuntu byabamuvugirizaga induru ukuntu umuntu twatabaje tukabura udutabara ukuntu twarize tukabura abaduhoza ukuntu buri muntu wese yakurebaga nabi noneho ntangira kugira muri njye ikintu cy'ubugome noneho nyuma yo gutinya nyuma y'ibyo byose ntangira kugira ikintu cy'ubugome cyane ubugome buba bwinshi muri njye nkumva wampa ubushobozi nkabona opportunité nanjye nkareba abantu nabi ngo bumve uko bimeze numvaga nshaka kubaza bari abantu bazi ukuntu byari bitumereye buriya ni iki nakora ngo nabo bumve uburyo kitwababaye uburyo kibatubabaje nibura ibyo bihembi bamo ariko noneho bita bidevelope ikindi kintu muri njye noneho kimeze nko kurwara noneho bizana uburwayi urumva naraho numva ntinya abantu cyane numva nta muntu umwe ngirira icyizere numva umujinya n'ubugome namukorera n'agahinda n'ibindi byose bivanze ako bitabiba muri ngeno no bihinduka indwara biba bikomeye cya mbere ni ukuvuka nkasanga nta nkomoko mfite ikindi ni ukubaho nkabaho
ntafite aho mbogamira kwa yaba kwa mama yaba kwa papa mbese bampana ahantu nibyo bintu byanshariye bimbere igikomere ipfunwe byaneye ipfunwe ndetse n'isoni n'ikimwaro ndetse n'ibikomere mu mutima angewe angezeho mu wa mbere secondaire nahuye n'ingorane none abarimu batwigishaga nabo batangira kugenda basa nkaho babyivangamo kugenda banyitirira amazina ya sogokuru bakavuga ngo dore Dominique aratambutse kugira ngo barusheho kumenyekanisha ku muryango wanjye wakoze genocide amazina yanjye batangiye abanyeshuri batangira kuyibagirwa natambuka bakajyana inzara bakavuga ngo dore Dominique aratambutse bitewe n'uko Dominique yari yarakoze genocide muri iki gihugu cy'u Rwanda rero ibyo nabyumva nakumva ku izina ryanjye batangiye kwigibagirwa nkagira isoni n'ibikomere n'ibimwaro umva afite agahinda muri nke cyane ku buryo natari kwegerana n'abanyeshuri bamungaga bakavuga ngo buriya yatwica yaturoga bigango wakoze genocide nago tugomba kwicarana na kiganiro tugomba kugirana rero ubwo wasangaga banyihunza ba nibemere ko twegerana rero ikintu cyambabaje cyane nuko nabarezi nabo batangiye kubyivangamo bakasangira kunyitira sogokuru icyo kintu cyambabaje cyane narababaye ndetse mbabazwa nuko navutse muri uwo muryango wakoze genocide nabayeho mu buzima nibaza ibyabaye nkajya ndara nicaye ntashobora gusinzira ibyo byose biza kuba indwara ikomeye yigeze kujya mba mu bitaro igihe kinini nkamara ukwezi mu bitaro nkagaruka ejo nkasubira amezi abiri atanu ibintu birenze hanyuma abaganga batangira kunkurikirana rero niho ngiye kugera none ukuntu naje gushinga hope iba umuti kuri njye ku buzima bwanjye nsanga icyo kintu ngomba kugiha abandi nabo bakabaho ubumva ko nabaye muri ubwo buzima igihe kinini hanyuma abaganga bakankurikirana cyane ariko noneho kubera ko ngira ngo ibintu byarabaye genocide yarabaye ntabwo umuntu yumvaga byateguye gute ku cy'ubugome bw'abikura ku cy'umuturanye yanyanze ntacyo nenze mfana yo kuki numvaga muri njye nkeneye ukuri ku mateka y'ibyabaye ariko uko kuri si nkubone kuko nta na rimwe nigeze mpura n'umuntu numvaga nshaka ko wicara ukampa amateka ukambwira ukuri kuki se ubundi abantu bishwe ese abatutsi bakoze iki nibyo bibazo nahoraga nibaza ni iki abatutsi bakoze ese kuki baduhize kuri ese kuki batwishe kuri atuzi ko ntacyo twakoze nkumva nshaka ko kubera ko maze kumenya amateka yanjye nabayeho ndi umuntu uri board ntabwo nakundaga kuvuga no kuvuga ibyanjye no kuba sociable nabanaga n'abantu nyine baranyakiriye ukundi gusa ntabwo bari bazi impamvu yabyo umuryango wo kwa mama wenda nkiri umwana kubera ko batari bazi avenir yanjye ntabwo bankundaga njyewe mu gukura bitewe n'uko nari numvise amateka y'umuryango wanjye ndetse nkanasanga umuryango wanjye genocide iba bamwe bari abayobozi nakuriga Dominique yari umuyobozi muri iki gihugu ku buryo nubafungiye muri Arusha rero nagize isoni ngira ikimwaro ndababara rero ntangira kwitinya kugendana na rwa rubyiruko ntangira kwitinya aho bagenzi banjye bateraniye simbashe kugenda mu mbasange ku ishuri baba gukora etide simbashe kwisanzura ngo ngende nkore nabo etide bigatuma n'ubwenge finali bagafite natari kujya kubusangiza bagenzi banjye cyangwa ngo ibyo nafite nabo bagende babimembe bakureho rero ugasanga afite isoni zo kugendana nabo ndetse nanihishahisha numvaga ibitekerezo ikintu kindi muri mayendi mu mutwe numvaga yuko nanjye ni nkura nkageza imyaka y'ubukure nanjye leta yenda izafunga imora iby'umuryango wanjye wakoze ntabwo niyumvishaga yuko habaho ubwiyunge ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda ngo numve kubambabarira cyangwa ngo babare umuryango wanjye nkumva nshaka ko umuntu yicara akampa amakuru ariko ayo makuru ndayabura
noneho biza kuba nkaho ntangiye kujya nsatira nk'umuntu nkamubwira nti ariko wowe rata niba utarabagwa mu bahirwaga wambwiye iwanyu barakubwiye ko byagendaga gute batwangiye iki ese bajya bavuga ko abatutsi babangiraga iki niyo matsiko nagiraga amatsika mbana amatsiko mburumpa amateka mburumbwiza ukuri ngo ibintu byari bimeze gutya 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 ndabibura totale noneho ngera naho mbwira abaganga bakambwira ni icyumva kiraha gituma urara udasinziri ngendara ntekereza icy'abatutsi bakoze gituma batwanga kuriya kandi ashaka ko umuntu ampa ayo makuru bakambaza se nutabona ukubwira amakuru umva uzagumure urembye uba kwa muganga ndavuga simbiza ariko birambangamiye so kugeza igihe ntangiye kwishakira ukuri akaga nkumva ashaka umuntu anyicaza akambwira ati burya wenda byatangiye batubwira wenda ngo abatutsi meze gutya hama batwigisha kubica batubwira n'urupfu uzamfu zose nabonaga ngashaka ko umuntu icara akampa ukuntu bamuteguye kugira ngo yange umuntu kugera kuri kubyo nabonesheje amaso nkumva ari byo nkeneye birumvikana ngo bashaka ko mbo bana mubwira gakina twite bati yo ndugomba kwikuramo ntabwo dushaka kwemeruza n'umwana nk'uwo mu muryango bamuha imiti inshuro nyinshi kugira ngo ivemo bimugiraho na risika byari igihe kitageze ari amezi arindwi ariko arambyara bamufata nabi kubera njye yaba adahari bakamfata nabi gusa byose bigenda bihinduka byarahindutse nta bintu bibi bankoreraga gusa rimwe nibwo koko mama yabanaga nabo nkiri muto ntago bamwishimiraga baramutukaga afite umwana w'interahamwe ntibamushaka ibintu nk'ibyo nyuma twaje kwibakira njye na mama tuba dutandukana nabo turibana nibwo byagiye bigenda bigabanuka ko bamwaka ko dukre ubuzima bwacu kandi tudashaka ko babamo kuri ubu ngubu ubu tuvugana nakubeshye ntabwo ari igihe kinini gishize nisanzura mu rubyiruko kuko njya gutinyuka urubyiruko namenye yuko habaho umuryango bita peace cyangwa hope ariwe Honorine habereye umuyobozi nahuye n'umwana mugenzi wanjye uba muri uwo muryango wananze kuwujyamo sanga we yaritinyutse sanga we ibikomere byarashize sanga we ni umuntu wabaye umuntu muzima y'amateka yarayiyambuye niwo rero waninyuye arambwira ngo ubwo bwigunge ufite nakujyana ahantu ugashira nawe ukabasha kuba umuntu muzima ngenda nanga kuko numvaga yuko muri iki gihugu nta bwiyunge bwabonekamo bitewe n'ibyo iwacu bakoze arangirana rero nyigeramo usanga harimo urubyiruko rutandukanye usanga harimo urubyiruko rukomoka ku muryango w'abakoze jenoside ari bo nk'abagenzi banjye usanga harimo n'urundi rubyiruko rukomoka mu muryango w'abakorewe jenoside rero nditegereza usanga bose uyu muryango hope warabigishije ubagira bamwe nanjye rero baranyigisha baraninyura banyereka yuko ibyabaye bitazongera kuba kandi n'ubwiyunge buri mu gihugu niho rero baninyuye nanjye ngenda ninyuka ngenda none shira ubwoba ngenda mbana na rwa rubyiruko rugenze rwanjye natinyaga mbere kubwo nuko nabashe kwicarana n'umuntu utari ngewe cyangwa tudahuje ibikomere tukaganira nawe akambwira uko yiyumva akambwira uko kuvukira muri uwo muryango bimuremereye byatumye mbitega amatwi none yamatsiko nari mfite agenda agabanuka muri njye akambwira ati yo ntekereje ko data yicaga abantu yarabyukaga akagenda uyu munsi njye icyo gihe ntabwo numvaga ibyo ari gukora umunsi ndi gutekereza ibyo ari byo niyo matsiko nari mfite none duhuza ibiganiro kumbe none si yabaga agiye kugenda we ati njye rimwe na rimwe numvaga ari byiza atundi kubona ko ari bibi uyu munsi nabonaga nyine turi abantu bafite puissance turi bafite power data akomeye ashobora kugenda ku musozi bahose bakiruka bakamutinya atari kubu ngubu ndi kubitekereza nkumva ndihebye ati ndetse nduba ntashaka kwitirwa uriya muryango so yamatsiko atangira kugenda ashira ndangije ndamubwira rero njye cyifuzo cyanjye nuko noneho njye nakura n'abantu benshi bameze nkawe n'abameze nkanjye tukaba twicara tukivugira numvaga ariho nshaka tukaganira
arangije arambira ngo nge ntago narinzi yuko washaka kumva umuntu nkanje umuntu ufite umuryango wabo wisha abantu wo kantega amatwi wanyu barakwiciye abantu ndavuga yego kuko nshaka kumenya amateka ibyabaye nuko natangiye nge numvaga kuko nakundaga kuba nishimye ntanezerewe nahoranaga umubabaro utagushira bigatuma numva nta n'umuntu nshaka kamenya ibyanjye nabanaga nabo muri ubwo buryo naba nagize reaction nkumva ntari muri modu nziza singe ku ishuri nkumva ndashaka kuba ahantu hanjye nyine simpore nabo kenshi cyane ndi muri ibyo meze gutyo wenda kugira ngo be bagira amatsiko y'ikibazo mfite naba nameze neza singe simpore nabo cyane twaba twahuye nyine tukaganira mu buzima busanzwe ariko singe deep cyane y'ubuzima bwanjye kugira ngo batabimenya kuko ntabwo numvaga mbikunze cyangwa ntabwo numvaga mbishaka mbaho gutyo ndakura ndiga primaire ndiga secondaire ndayirangiza nibwo naje kugira boyfriend turakundana nawe nimuhisha ibyanjye gusaza kubimenya biradutandukanya ariko ntabwo nigize mbitindaho cyane kuko icyo gikomere cya mbere namuye nacyo ndavuga ati nyine ibi ni ibintu bigomba kubaho kuko ntabwo nta muntu ujya uhitamo ahavuka kamemo nuko ariko ubu ngubu meze neza nta kibazo iyo sosiyete mbamo tubanye neza oya hari ababyumvaga kubera ko ahantu dutuye ariho byabereye banzi hari ababyumvaga babyumvanya ababyeyi babo ari nabwo nagize amatsiko yo kubimenya cyane bakavuga ati Diane mwana w'interahamwe Diane nkabyumva gutyo nyuma nza kujya dipu nyine ndabisesengura nsanga n'ibyo byabaye ariko barabana kuko juste ababivugaga ni nabo tubantu barakuze bwari ubwana kandi babivugaga kuko babyumvanya ababyeyi babo ubu rero sosiyete mbamo nta kibazo kuko abo twabona icyo gihe n'ubu nibo tubantu kongeraho numvaga mu buzima bwanjye nazashaka cyane azarongora impamvu numvaga ibyo bitazaba numvaga na mukobwa w'umunyarwanda kazi wakwemera umuntu wakomotse muri umuryango w'abakorewe wabakoze jenoside numvaga bitaba ntabwo numvaga nyine nzahora ndi ngenyine nigunze ariko ubu ikizere kirahari bambwira reka nshaka abajene urubyiruko tungana basi wenda bo bambwira ngo iwanyu iwacu bajya bajyaga bavuga gutya burya bajyaga bakora inama wenda bakavuga ngo tuzica umva ari mbikeneye amaherezo nza guhura n'umuntu ndamubwira ngende ashaka ko tuganira ngende umurescapura bise yari umuntu tuziranye kandi nawe nzi neza ko iwanyu bagize uruhare muri jenoside ndashaka tuganire cyagihe iyo twabaga twiruka we wabaguriye ese mu rugo byagemeze ese none nge nkabimubaza n'umutima umwe numva nshaka ko duhuza ayo mateka nyakeneye icyaje gutangaza arambwira ngo ibyo bintu binteye ngo ibyo bintu uvuga ngo nge singe ashaka no kubyibuka yo ntekereje ko iwacu bisha abantu ano nabimbwira arahinduka aranarira ndikanga ndavuga kumbe ibi none n'ibiki mbonye ararira arambwira ngo utekereza ngo ukuntu ngo iwacu bisha abantu ngo nkabyitirirwa mbona bimuteye agahinda noneho ukuntu abonaga arira imbabazi ziramfata zo mu mutima bita numva nk'agahinda ko mutima yo pole basi no ntangira gutekereza kwa mugani njye iyo babarisha abantu bameze gutu duhuza ikiganiro nuko guhuza ikiganiro umutima wanjye uranezerwa ibintu by'ibikuta numvaga umutima bikagenda biriduka mbyumva numva umuntu anteye imbabazi numva anteye kumukunda numva ashaka ko tukomeza tuganira anyway nubwo rugendo rwanjye natangiye ntangira gukira mu rugo njye ntabwo ibyo nigeze mbigira kuko nyuma amaze kumenya ubwenge narakijijwe ndakizwa amenya imana kandi ku mana nta moka haba kamemo numva ko ntabwo nigeze numva ndakariye umuntu uwo ari we wese gusa njye nababazwaga n'uko mbayeho nkababazwa n'ubuzima ndimo n'umubyeyi wanjye ariko sinigeze numva ko kuba mburimo ari impamvu y'umuntu uwo ari we wese nari kuvuga ndetse ni runaka ndamuzi se nari kuvuga ati se ni muryango uyu n'uyu ndawuzi se ntabwo nigeze numva hari umuntu ndakariye agiye kubera ukuntu mbayeho ubumwe n'ubwiyunge
kuri njye ndetse n'abagenzi banjye buhagaze neza. Impamvu mvuze ko bahagaze neza nuko nyimara gutinyuka, nyimara no kwitinyu kumva ninyutse kuganira n'abagenzi banjye ndetse n'umuryango Hope kimara kuninyura, nuko leta yabashije kungira icyizere ikashyira mu myanya yo kuyobora urubyiruko haba mu murenge ndetse no mu kagari, kandi nkaba nanashinzwe n'intore zirangije kwiga mu murenge. Rero ubwo numvise bishimishije kuba umwana uvuka mu muryango w'abantu bakoze Jenoside babashije kumugira icyizere bakamutorera imyanya itandukanye, numvise bishimishije. Ubu rero ubwiyunge burahari, ubwo famili yanjye itabashije kugira nyengerageza kubuzana mu bana b'Abanyarwanda turi kumwe, numva twaba bamwe nk'abigisha uburyo tugomba kuba bamwe ndetse no kubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ndataha ndasinzira iryo joro, ibi byabaye nk'igitangaza ku buzima bwanjye. Ndataha ndishima, narabitekerezaga ikiganiro twagiranye ndi jyenyine kingaruka mukajya numva ibitwenge n'umuntu twari kubabwira ngo none wabaye iki, kuko urumva nahoraga mba mpangayitse, nahoraga arambwira wabaye iki, ndavuga nahuye n'umuntu ambwira ibintu byiza, arambwira ibintu byiza ni ibiki, tuzi ko disi yambwiye ukuntu wabo bicaga abantu, ati subwo ibyo ntibyiza wagicucuwe. Ndavuga yego, nashakaga kubyumva. So ntangiraho ubukurikiyeho ndamubwira noneho muzaze tuganire, dukore urugendo tujye nk'ahantu twicare nko munsi y'igiti tuganire, tugenda turi abasore n'inkumi barenze noneho twe babiri, turagenda tutangira kujya tuganira, ndica nabo nkajya mba provoka nkabwira ngiye gutya na gutya, abantu barabohoka nanjye ndishima. Aho rero niho navuze uzi yuko urubyiruko rwo muri iki gihugu twababaye, dukeneye aho dukirira ibikomere. Subira kwa muganga ndabwira ati giye nakize icya wa muti mwambwe nawe numeze ute, nahuje n'abantu twice none turaganira nawe n'abana afite abo bisha abantu bati, hanyuma bambwiye ukuntu bababaye katangira bivuga cyo abaganga baraterana baricara baza kuntega amatwi ibintu ndi kuvuga. Anyway, ni ibintu wenda bigoye keretse ku muntu wenda wize bisukoje nawe amenya wenda impamvu yabyo, ariko nuko natangiye, nuko Hope yavutse. Ngezo ndavuga ngo noneho menye ko urubyiruko rw'u Rwanda tubabaye, ngiye gushyiraho, ngiye kureka ibindi bintu byose, ubuzima bwanjye mbushyire mu rubyiruko rw'igihugu. Nabibwira abantu bakangira bunasaze bakavuga peut-être ni sorte ya trauma, wasaze wagize gute, ntangira gukoreye urwo rubuga. None ntangiye kurikira mbona kibaye ikindi kintu, ndavuga sinzambwira abayobozi abazababona nicaranye n'abantu 20-30 bazavuga ibi ni ibiki, nibwo mvuze ngo ngiye gushinga umuryango uhuza urubyiruko, kuko ubwo nimaze kugenzura ko urubyiruko twagizwe ingaruka na Jenoside mu mpande zose. Nubwo wenda wavuga ngo ni njye wababaye n'undi akavuga ngo ni njye, ariko njye nabonye ko twagizwe ingaruka na Jenoside, nabonye amarira barize bari abasore, nanjye nashyikwishyira nkabo nkavuga ne kwitirirwa umuntu wisha abantu nkumva ni byatari biremereye. Nkereye urwo ndatangiye nibwo byiswe, noneho ndavuga dukeneye ibyiringiro muri twe, dukeneye amahoro mu mutima. Ndavuga ngiye nshyizeho fondasiyo ntiteye ko ngira amafaranga, fondasiyo yanjye ni njyewe, ntanze ubuzima bwanjye kuri yo, nyise Hope and Peace Foundation. Foundation ndayitangira ubwo mpita ntangira guhuriza mu rwo rubyiruko rwarokotse Jenoside cyangwa rukomoka mu miryango yarokotse bitewe n'imyaka, ikigero cy'imyaka kiri mu rubyiruko rukomoka mu miryango yagize uruhare muri Jenoside n'urubyiruko rwavuze kuri Repo muri Jenoside. Igihe rero iyo duhuye mba numva njyewe ndi mu bisubizo, mba numva ndi mu bisubizo, kuba umuntu yicara akampa amateka ibiranshimisha, kuba umuntu anyereka ibibazo bye nkabyikorera nubwo ntafite wenda binini byinshi, mba numva ari icyo mbereyeho muri iyi si, mba numva ari wo musanzu ngiye guha igihugu, mba numva igihugu ngiye kugiha, ngiye kukiha kuko ntacyo gifite byinshi cyatanze kugira ngo mbeho. Icyizere cy'ubuzima kuri njye igihe kiri imbere ndumva ari bwiza. Impamvu uvuga ko ari bwiza ni uko ubu nitinyutse mbasha gusabana na ba bandi bose, ba bandi bakomoka mu muryango w'abakorewe Jenoside, ndetse
numva ibyabaye mu gihugu cyacu bitazongera kuba ahubwo tugomba kubaka ku gihugu cyacu ejo hazaza kikaba cyiza n'ubuzima bwacu bukazamuka ndumva ubuzima bwanjye ejo hazaza ari bwiza cyane iyo mpuye n'urubyiruko bakangira izo ngaruka bagizweho zitandukanye tukicara si ukuvuga ko nzifite ibisubizo ariko naje gusanga mu kuganira ikibazo harimo umuti cyo ni kimwe kandi iyo wamenye ikibazo nagikorera ubuvugizi noneho byatumye tutabanya urwo rubyiruko rutabanya mwigendaho noneho turi kumwe twese turi muri izo kategori hari uko dufashanya noneho twese tubona umwe n'ubwiyunge bwarikoze automatiquement bwese bwikora kose tuba mu buzima bwo bw'ubumwe n'ubwiyunge icyo tukora muri hope nuko umwe wese afite agomba gutega undamatwi none wa unduzanye ipfunwe akaza akabona atawa atumvaga yasanga muri escape akabona no muri escape bari kumwe muri escape nakabona ari kumwe n'uyu akabona ari kumwe n'uyu ibintu bigenda byikora gutyo mu byukuri rero Hope and Peace Foundation nyishinga gutyo ndavuga intu no muryango nyarwanda ubereho guhangana n'ingaruka za genocide no gushimangira umwe n'ubwiyunge mu gihugu Hope ndayishimira cyane yamfashije kumva kuko nari nzi ko kuri muri iki gihugu ari nge mwana wabayeho gutyo ariko ngeze muri Hope nasanze harimo abana benshi duhuje birongera bingarura umunezero Hope iranyubaka kubona ndi kumwe n'abana bavutse ku miryango yakoze genocide abayikoze n'abavutse nkanjye nkabona bose turi kumwe cyaranyubatse biranezeza bampamagaye bambwa ko ari amahugurwa ngomba kwitabira njyayo nsanga n'uwo muryango kugeza ubu uranyubaka kandi urakomeje kunyubaka unyubakamo ko turi abanyarwanda twese nta mutu nta mututsi twese turi abanyarwanda kandi unyubakamo ko ntitaye ku mateka ashara nanyuzemo ngomba kugira uruhare mu kubaka igihugu cyanjye na sosiyete nyarwanda muri rusange ni myiza cyane pe kurenza uko ushobora kubyumva nta kibazo ngira n'umuntu ari we wese nta mutima mubi iyo miryango bose nta kibazo tubanye neza mbese habayeho kwibagirwa tu no guhindura ubuzima nta kibazo na kimwe mfite ko kiva ku bandi bantu cyagaze neza kuko numva nshaka kwiyubaka no kwiteza imbere narize nago nagira amahirwe yo kubona akazi kajyanye na domaine nagiye nkora utu business tugaferinga harako nakoraga karaferinga kubera ikibazo cyabayeho ariko muri iminsi ndi gushaka kongera kukabyutsa ni ukuvuga ngo future yanjye ndayireba kandi ni nziza icyizere buriya kubaho bitangirira mu myumvire buri iyi myumvire ipfuye ibintu byose birapfa rero uyu munsi navanga icyizere kire kuko ni myumvire iri kuba mizima uvuga ngo wamwa urwa rubyiruko rwihugiraga urwitekerezo ku mateka yarwo uyu munsi rukaba ruri guhindura imyumvire ruri kurekura ibyo bikomere rwatewe nayo mateka nuvanga iyo umuntu avuye mu bikomere yatewe n'amateka atangira no kwishakira iterambere ariko uyu munsi ushobora kubwira umwana uti enda amafaranga ajya gucuruza ntabishobore kubera ko afite ibikomere ariko yakize ibikomere natangiye avuga ngo ndumva aho ngeze nakora iki ndabafite ugasanga mbere yose yumvaga ngo ubuzima bwarangiye arashaka kubaho nkaho apfa kakanya ariko buhoro buhoro uyu munsi akavuga ati noneho ntekereje ko nshobora kubaho imyaka myinshi iri imbere nakora ngize gutya nagera rero urumva ko icyizere cyo kubaho kirahari kubera yuko hari urubuga rwo kumvana no gutegana amatwi no kubasha gukira ibikomere of course kuko niyo mbonye urubyiruko ruri guhindura imyumvire nkabona n'uwarufite ubushobozi buke ari kubyaza umusaruro kandi mbere bitashobokaga nkabona abantu be baraheranwe n'ipfunwe rimwe na rimwe bakaniyahuza ibiyobyabwenge uyu munsi ukaganira bakabireka ibyo byose genda mbona ko ari icyizere abafite ibibazo bitandukanye hari abana n'ubwandu ugasanga nibura amenye ko agomba gufata imiti neza kamubwira ko hazabaho imyaka myinshi agomba kwiyitaho ibyo byose ni icyizere abantu bagakenera abandi bagakenera gusubira mu ishuri abandi bagakenera iterambere ry'ibifatika ibyo mgenda mbona ko hari icyizere kandi nyamara mbere abantu bari bihugiyeho bari mu buzima bwabo bwite bari mu bikomere byabo rimwe n'imwe bikabatera
kuba nabi cyo ni kimwe cyakabiri hari n'ikindi byagiye bikora iyo turi muri hope tubona ngenda mbona urubyiruko uburyo kiruri gukunda igihugu kuritandukana na mbere mbere babaga bazi ko n'igihugu batakirimo batazakirambamo bata ariko babonye ubwiza bw'igihugu barumva batanga umusanzu kubaka igihugu ibyo byose ni iterambere kwirinda kwimakaza ingengabitekerezo muri bo mu mitima yabo ahubwo bakumva ko abantu twese turi abanyarwanda iki gihugu ari icyacu ari twe tugomba kucyubaka na wundi muntu uzakitwubakira ahubwo ari twe tugomba kucyubaka kandi mbibutsa yuko ari twe imbaraga z'igihugu ari twe tuzubaka igihugu ababyeyi bacu bari kugenda basaza ejo nago bazaba bakiriho rero ni twebwe tuzahagarara mu kimbo cyangwa tugahagarara mu birindiro byabo tukubaka igihugu natwe tugomba kuba intwari mu gihe cyacu kiri imbere ndetse n'icyubungubu ngiye cyunabwo urubyiruko kuko nubwo byose bibaho juste hari urubyiruko rugifite imyumvire ibintu by'ingenga bitekerezo sometimes bitewe n'imiryango bavukamo icyo nabwo urubyiruko aho ruri hose yaba abazumva ibyo mvuga bagomba kumva ko abanyarwanda turi umwe nta mpotu nta mututsi nta mutwa twese turumwe kandi nk'uko urubyiruko ari imbaraga z'igihugu nk'uko urubyiruko ari rwo rwagize imbaraga nyinshi cyane mu gukora jenoside ubu bagira imbaraga no kubaka igihugu icyo kintu nasaba urubyiruko no kwibagirwa ibintu by'amoko n'ibiki byose ntibite ku myumvire y'ababyeyi babo bareba imbere kandi bubaka igihugu Yes urubyiruko mu byukuri turi urubyiruko rwakomeretse turi urubyiruko rukomoka twakuriye mu muryango nyarwanda wakomeretse aho niho dukomoka turi amashami mu bikomere bitandukanye igihugu cyacu cyarakomeretse uru rubyiruko ruri mu bikomere ariko nanone turi urubyiruko ruriho mu gihe cyiza cy'ubuyobozi bwiza buduha agaciro butanga imbaraga mu rubyiruko buduha icyerekezo rero ni amahirwe tudakwiye gupfusha ubusa ni ukuvuga ngo duhangane no kwiyambura umwambaro w'amateka sharira twabyirukiyemo hama duhite tureba icyerekezo cyiza igihugu kidufitiye tubashe kukigenderamo nicyo reka tubashimire mwese nabonye natwe muri kiganiro ari nako dukomeza kwihanganisha imiryango yagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi ikomeze kugubwa neza